bari abana nuraze bikuyagaho bivuruguta mu bivuzo rero rwabageze ku nzoka bino barushinyagurira kariya kageni. Bariya bima amaso ntayimanye nakabara. Uyu murengo bawukomora kuri nyirakuruza Nyiransibura wahanze ururuzi tuvogera. Bya wita imvuzo rero batakubona imboga mu menyo sizo. Ni umucanga wazoberewe mu kwizihiza abanyamugi wizihirwa n'isindwa. Hewe ndabona agasozi imbere ubwo ntihaba ariho tuganara. Icyo kintu ase ko mbona gisatira gishaka kugonga ndarokoka. Fuguziga hano ni kwa shebuja yewe. Ubu ni ubwatsi bwe kandi aya mazi nayo yadukoze icyo ashatse kandi kuva ubwo ubake tukabukurirwaho tugakatirwa igifungo cyo kutobeza umuhogo cya burundu. Nivugiraga nanjye ubu yashize ivuga pe. Ubu ndowe rwose ankenze uko abyumva. Gusa sinabura kuvuga ko nkeneye kunyambwa dore umwumuranzaje. Nizere ko wamubwiye iby'inzara yanjye akaba yatwiteguriye. Ibyo si bikureba ntabona uko uteranye n'ayo mabondo ntacyagaye i Rwanda rwose. Afite abagaragu bagushingo namara kudushima. Ibikoni babijyemo babimaremo iminsi nk'ibiri ubwo ibicuma biba biducicikanaho. Amina. Icyo nkundira kugendana nawe. Nangira rya mpake anshi icyo ashaka. Niyo yangira umucakara namushimira. Ndumva indoto zinsimburanwaho muri ubwo bwami. Nyabona mfata uko kwibineza neza bitantumbagiza simbugeremo. Gwa neza bino suko bizihirwa. Imiramizo rwose batanaduhanaguraho icyizere twahinduriye ikirere. Maze ibyizo ndoto nubyuke ntitwiha turasaba duhabwe ntabwo nidutera impuhwe. Ngo bagiye kutuvunyishiriza rero ntuzi inyifato ntaza kuburanirwa n'ukuntu nahagijwe n'uru rugendo. Ahubwo se niba tuzimanira niyerekana ubwatwa bwanjye cyangwa nigira umunyabute. Urigiye umunyabute rwose kubimanuka inepfu maze ahubwo be nyambere mu kwikiriza ntuguseka bamuhimbaza abanebwe. Uwo ni umugenzo w'abambari b'impeke urawuzi. Uwo mugenzo nkuzi nkuko niyizi izina niba akunda gukuzwa ahubwo ndamwumva namurangije. Ndakoma yombi buri dakika nanavuga sobwe nisese byo kogeza. Icy'ingenzi nuko ndaba nshigatiye ikibindi cyangwa ngo se kidasesa. Kandi koko burya no barabihatwa. Icyo turategitsinze kandi burya bihabanye n'ibyo wacu. Ubupfura ntibuba mu nda nagukangaga. Urabushyiriwe ku rubu rwose ibyo urabyirebera ubwo tuza kujyanwa mu ruriro urashima. Nikoze sha ko nduraba abanyambindo batogarukiye barubiye aho ntibaje kutwuhura. Wabone neza iyo umutware yarajemo agatotsi cyangwa tukaba twabakanza amapfa yarabagezeho. Ngenda barebe ko bikankuka ushaka iyo turi bwohohere niba tubwirira dutwamba. Ugume hamwe ndabonamo ivanjiri kandi izuba ino rihatinya kubi. Icyo batabura ni ikitubumba amada. Ubwo baduhaye karibu nitubakurikire nyir'urugo duhe yamba. Burya sabino ni gutya batanga karibu. Banzanye ndumva nahutswe. Wenda ubwo wowe bakuze uramburana bandore neza. Ndakurata amaboko rwose umubyimba n'ibindi barirorera. Urakomeye cyane amashyi kandi utegurira amavi kuramya. Umudiho kuve mu matako wose. Sibyo mbwiriza. Ibyo nabyize ngitegurirwa kuzakora no mwuga. Ahubwo ndabona ahaduhingutse bose bubitse imitwe ubanza umutwara araha. Urantabare ntisenyera n'agahenge nari niyunguye di. Ubutaka burabona amavi rero uhuza ibiganza wowe ku mutwe atagutera amasongo tukihuza ibyishimo. Cyungaho ugira bwangu. Ndariyeruye mbona asa n'uwizihiwe ubanza twamuyuze yadukunze. Ndumva haba hageze ngo utangaze icyo tugenza. Ndumva ntangiye kwizera ko noneho. Hasani ubwo tukwiziye igihagararo ubuhake turabuhawe. Ubwo tubaye abawe. Nibaza n'amasuka 8 twiyereka imishiki. Nibirimba Nyagasani dutumeho abacu bakugandurira urugo. Dore ko abadukomokaho bakwizihiza abawe n'abagore bacu bacuzwemo abasiki beza. Dore ko bakinnye n'insyo ari imicanda. Ahubwo ntuntanzeho kanyagwawe. Nadusaba kuzana abagore ndazana ndeko n'abakwije imihana. Sinzi uko ndaruburana muvandi. Ibyo nabikoze mbizi yewe. Icyakora Nyagasani umugaragu wawe twayobokanye uruyundo rwamunaniye kera. Aho bamugushije neza araraho kandi akaharara ukubiri n'imbeho. Nakwibwirira umubare. Nyagasani ntabwo nishyanuye murandoririzimo. Ariko rwose nimuzaba kuzana abagore bacu nje muraba mu mpaye inshingano ikakaye.
icyakora mfitemo inkundwakazi kanakuze umuganwa na mukantabana mwanyemera mugatoranya muri abo. naho mukomokaho ntiwabarika nyagasani kuko kubamenya ntirirwa ndushya ubwonko. Nyagasani ariko simperutse, hari kera ubu naravugurutse. None se nye agiye baduhaye yitwa ite? Ndumva nta n'agasanira kizi wacu pe. Wewe wayivumbuye kera ntuntu utankura mu bususuru icyenda zibarangeze ku gicuma cya 8. Gusa uburyo numva inurira ntiransiga amahoro. Hari igihe uzi imibare akangezeho n'akakangaye. Abawe kuba barabyanyobeye kera ariko urandya insata burenge kuri iki nkiki. Ariko umutabazo burya ndakugarukiye nanjye aho nanyunyurije nkagarurisha nkagarura mu rindi jigo nayoboza ubwoko. Nanjye mba nkwambuye yambanye nshya ni muziga ryinyo. Ngira ngo turabaza abateruzi bo bazi ibyayo. Gusa ndumva kamirika da. Wagashigishe wagira ngo afitanye isano n'abarera. Nyamara karimo ariko kagasuma indera cyane kandi igishigisha arakabeteye cyane kugeza ubwo ruweteze rwayijyanye makotse. Itangiye no kungera ahantu niba uryama butaramenyekana rutanga da. Agahungu kavuye hakaranyongoriye ngo ni gapita mbere. Ndanabona usa n'umutwara agana hareka n'imiramize ntawamenya. Ndifuza kugera muri iryo joro wagezemo mbonye abandi bashyigikiye insyo reka mbe nsubiza umubiri aho imihini y'amashikazi yandemye ibikota ntaremwe n'amaberuka. Yewe ntiyakwakira abagaragu yabatetesha. Ubu nyariko ibikuku tudandaje imbere buri kanya basondera ibicuma. Njya naze namubwira ikibazo rukumbi nahuye nacyo. Ino nahari hareshye n'agatima kose ntanga gukeza kimenye ntumenye umutwaro w'amazi atari yamurusha gusa ahubwo amurusha n'imishanana. Wakeza yakeza uyu naho biriya twahozemo byara amabura kindi. Uzi ko ntangiye kwicuza amazuba yose maze ndi umuvumbyi. Umwirare ntugwire rero ukundo hakuzatunga naho imisozi warengejwe uzahora. None ubwo dutunze aje dusanga hagarara kuri yomba tureba imisango amashikaza turemye ntabona aho tujora. Nyagasani nyaguhorana ingoma n'ingondo. Uzimana utizimbye ngo inyoboke umukuzo tubuze kuzongo. Gahoro ubanza. Unkera gutabara ururo yahoza ambwira ngo ufite byose ndetse binazi ko ari ibyawe. Ariko kimwe rukumbi kikakuvangira Nyagasani. Nyagasani twashimye iminwa y'ibicuma byino kandi rwose inzasazi ibiko byino wagayara gatawe. Naho imutabaza byenda kuvuga si ibi ntimurari ishinga nyir'ingoma. Inyibwire yuko amasuka yinata mukwiriye ibiganza Nyagasani. Ikaba n'impamvu yo kumara imisozi 6 bitugora kusanya ikivi amafuni nyagurana inganje. Rata Nyagasani amasuka ntacyo nyanenga kandi ntabire irigaragaza. Gusa nyine kubambara nkatwe uri amashikaze ntiyatubaniye. Iriya misozi yose tuba twayishishimuye. Nibyo nkeraho yahoza ambwira ko mubikunze mwakohereza intumwe ikabazanira amaberuka burya niyo yatubasha. Naho ubundi Nyagasani niba nanavugishijwe urantonge dore iyi nsinda cyaka numvise atari umufa. Ngaho Nyagasani ubwo dukundiye kuranya intumwe zishandike itabiri kwiye zijye gucurisha amasuka akwiye mu buberuka tutazarara ihinga ubuganza bukaduseka. None rero mwimanye bagaragu baye bagushijwe agacuho n'ineza yawe numva igisigaye ari ugutuma bakatuganisha ku kiryamo. Mugani Nyagasani rwose no mwenga neza ndumva nge naganjwe. Nibyo rwose mutegeka abagaragu batwerekeye duhisha amaso tutavota kugayisha. Hagati aho ariko mugabo ntunza abagore bacu bambutse babasha ziriya ntabire kandi n'urukumbuzi rwaremeye databusha. Bitabaye n'ibyo kandi abana bacu bacinya neza akadiho bagatarama agati kagaturika akandi kakamera babasha kwizihiza ibikomangoma. Nyiramugwera wanjye Nyagasani ntumutumeho rwanzuyu nabonye kuko mubonye yahwera akamubuza gukoma yombi yemye ahubwo uramutumeho nguri inzira ni utaye mukamwimanye. Databuja nyina nzagenda utera bose ntamubonye nabanjomeje. Ni wenda bari we wenyine nemererwa amarungu akandemya mu njisha. Nyagura ku ngoma rero ubwo twemereye reka tuboneze y'ibikari. Amaboko yacu azagukorera wihimure nzira yamuramira mu bugarura twajorwe. Arwara umususu n'igishyarara azira kugwirije Imana n'abashagazi.